ugatanga ubuzima bwawe kugira ngo umwana abeho. Niyo ukora wigeze gukora uburaya mu buzima bwawe? Kubukora ntabwo navuga ngo narabukoze cyane. Kubukora ni nk'uko wenda nabona umwana agiye kuburara kandi umuntu akambwira ati ngwino wenda ndaguhana bibiri, navuga nti rero ntabwo nayasimbuka, reka mwitangire wenda nawe igihe kizagera abone ko namwitangiye agira icyo amfasha. Bakakinyima ngo ndi umwana se mwakure yangaye yatubwiye igihumbi, atari ko kuko akabemerera igihumbi igihumbi cyabatunga kugira bakajya gushaka abagabo hirya, atwemerera sengisi ubwo ari igihumbi nge n'uyu turi babiri. Mubayeho ubwo tese niho muvuka cyangwa arambwira ati umwe arambwira ati narabyaye n'uyu yarabyaye ariko turabana, none se kuki mwaje inaha? Ati nyine ni kwa kundi uri kumwe n'ababyeyi bikanga ugafata inzira ukigendera ukajya gushakisha imibereho. Ndababwira nti noneho mujye muza niyo nabaho igihumbi ariko mukore mureke kujya mu Burayi, murekere aho ngaho nzajya mbafasha icyo nshoboye. Ubwo rero uyu munsi nifuje kuza kubaha ubunani. Mama aranika aranunguye cyane. Yarize ndamushimira cyane kuko sinarinzi uko yabitekereza gutya. Hari abana b'abakobwa babyariye iwabo ariko ntabwo akarere kabo ari akangaho ka Bugesera, ariko baje gucumbika inaha muri Bugesera iwabo barabibwira iwabo niba ari mu Ruhango muri za Gitarama. Kubamenya rero baje gukora akazi k'ubuyede, none ndaza nsanga bari ahantu muri jaridi wanjye barimo gukoramo. N'umuzamu muri wababwiye ngo bazi bamukoreremo kubera kubura akazi abaha 500, ngendebye nk'akazi bakoze mbaha 200. Nuko nabamenye barambwira bati se mama ejo tuzaza duha akazi ntimuzaze. Ndabaza amakuru se yanyu mubaheye? Bati tuba tukumuramo. Mubayeho ubwo tese niho muvuka cyangwa? Arambwira ati umwe arambwira ati narabyaye n'uyu yarabyaye ariko turabana, none se kuki mwaje inaha? Ati nyine ni kwa kundi uri kumwe n'ababyeyi bikanga ugafata inzira ukigendera ukajya gushakisha imibereho. Ndababwira nti noneho mujye muza niyo nabaho igihumbi ariko mukore mureke kujya mu Burayi, murekere aho ngaho nzajya mbafasha icyo nshoboye. Ubwo rero uyu munsi nifuje kuza kubaha ubunani. Naba ngaba. Mama witwa nde? Tusenge Beata. Nawe? Jacqueline na Beata, mumeze gute? Tumeze neza. Muri bana? Yego. Ko mugaragara ko mukiri batoya cyane kandi yatubwiye ngo mwarabyaye, wabyo ufite imyaka ingahe? Nabyaye mfite 18, ubu ngeze 22. Waguteye inda ninde? Wanteye inda nyine ni umuntu twahuye gutyo, ni uw'i Muhanga. Ni uw'i Muhanga ariko ntabwo agize ubushobozi bwo kumfasha, nawe yahise yigendera. Biba ngombwa ko nifasha nyine nshaka imibereho nk'uko kose. Ndi kugenda nk'uko nguko mpura n'umubyeyi mama na meke aradufasha, yaradufashije bihagije turamushimira. Ubu ngubu umwana afite imyaka ingahe? Afite imyaka 3. Ni iki kibi cyo kubyara ukiri mutoya? Ikibi cyo kubyara uri mutoya ni ukubyara wenda nta bushobozi ufite bwo kwifasha, bikaba ngombwa yuko wenda ujya kuruhuka ukiri mutoya. Muri uko kuruha nyine urumva nawe hazamo byinshi, hazamo byinshi, hakazamo kwicuza, hakazamo ingaruka zo kuba watekereza igitekerezo kibi cyane ariko kubw'umutima ntubikore. Icyo gitekerezo? Buriya kubyara uri mutoya havamo gutekereza kwica, hakavamo no gutekereza gukira. Akivuga anavuza yuko ngo mwagerageje imirimo mibi harimo ngo nk'uburaya, avuga ati aho ngira ngo mujye mukora uburaya mujye muza mbaha akazi nibura mubure kumwabona n'ibihumbi 200. Nabwo iyo byanze kubivuga nyine ku muntu wibana, iyo byanze ufite umwana kandi ukabona nta kundi kuntu biri bugende,
urabikora nyine kugira ngo umwana ntagupfira mu maso ukemera ukabikora ugatanga ubuzima bwawe kugira ngo umwana abe niyo ukikora wigeze gukora uburaya mu buzima bwawe kubukora ntabwo navuga ngo narabukoze cyane kubukora ni nk'uko wenda nabona umwana agiye kuburara kandi umuntu akambwira ati ngwino wenda ndaguhana bibiri navuga nti rero ntabwo nayasimbuka reka mwitangire wenda nawe igihe kizagera abone ko namwitangiye agira icyo amfasha igera nawe utubwire gute ni byiza wowe bimeze gute mu kujya mu byare ukiri mutoya wabyo ufite imyaka ingahe wabyo mfite imyaka 18 mwese mwabyaye mufite imyaka 18 ese muravukana muri abavandimwe cyangwa bimeze gute yaba tuvukana twese twahuye nyine gutya duhurira mu karere kamwe biba ngombwa ko twese twahuye turindukiye duhiga bisaba gushyira hamwe iyo muhiga mushakisha ubuzima ntabwo bisaba ko wikomplika mugenzi wawe biba bisaba ngo mwegerane mushyire hamwe amaboko mushakishe kugira ngo ejo muri ko hari icyo mwageraho nubwo gushakisha natangiye gushakisha mvuga ngo wowe nabyaye ejo azabona amafaranga amujyana ku ishuri amugurira ibikoresho bitazatuma yandavura akazasaba nuko nyifuza akasaba bituma mvuga ngo musige mu rugo njye guhiga ubuzima papa w'umwana bimeze gute aragufasha afasha umwana cyangwa bimeze gute aramfasha rwose ntacyo namunenga nta n'icyo namushinja ndanabimushimira cyane ko aramfasha murabana oya ntabwo tubana ngo yashatse undi mugore abyaye nk'uko tubana ariko umwana we aramumfasha uyu mwana muri kumwe oya ariko papa we mwebwe murabana ubu ngubu kuko turabana ubuzima bwa buri munsi mubayeho gute mwebwe babiri twebwe babiri ubuzima tubayemo baka kanya kuva nagera muri Nyamata kuba ndiho ngejeje ahangaha byose ndabishimiye no mubyeyi mureba hano mama arameke nageze inaha nshakisha ahantu kiyedi henshi cyane henshi bakakinyima ngo ndi umwana bakakinyima ngo nago nashobora kwikurira ibuye cyangwa se igikaraye ngeze kwa mama arameke ndumva ko nasanze umuzamu aduha kuko akazi ko gukora jaride atwemerera sengisi ubwo ari 1000 nge n'uyu turi babiri ndavuga ati nakazi k'umunyagara kanga ndanze dukore umwe sengisi n'undi sengisi harimo ayo kurya ku mangana n'injoro turakora umubyeyi araza atse mwakure yangahe yatubwiye 1000 atari ko ubwo kamemerera 1000 1000 cyabatunga kugira ngo tudashaka abagabo hirya kuko nta kiza cyo kujya mu bagabo mama hamwe ejo tukagenda yewe niyo nakazi kabaga gahari yadufasha akakaduhigira akatubwira ati ni mukore ayo mbahemba mutwarayo ariko habeshye n'imbere y'imana ntabwo nigeze nkora uburaya ariko habuze gato ngo dutekereze kuko nabonaga ubwo ubuzima bwanze ariko ndabishimira imana nkashimira na mama arameke wamfashije agatuma natekereza uwo murimo bigatuma nguma hamwe ngakora aho ngeze hano ibyo nigejeje nk'ubu no kuba nishyura abona ubukode ndimo byose ndabikesha mama rame uyu munsi bonane natangiye gute n'uko mushya mwatangiye gute tutangiye neza kuko ubu aka kanya turishimye kuba aje kudutangiza umwaka neza turabimushimira cyane reka abanze agire icyo ababwira maze abashyikirize ibyo yabazaniye maze hari akantu ujye uko ari bwo kose bonane yanyuze kugenda neza naza kwishima reka tumuhe umwanya murakoze kuri uyu munsi wa bonane mu magambo make nifuje ko naza kureba abo bana kuvuga ngo babaye intwari babona baragerageza gushakisha imirimo bagakora umuceri amavuta yo gutekesha ibyo ndakeka ko ari iby'umuntu umwe wa kabiri nawe agapfuka k'umuceri isabuni ebyiri buri muntu amavuta yo gutekesha kawunga nayo hafi ahangaho atarakomeza kuvuga icyo yari arimo kuvuga muramubwira iki kuko yabatekereje uyu munsi wa bonane yaba aka kanya ntabwo nabona uburyo nabivugamo mama arameka aranunguye cyane yangana yarize ndamushimira cyane kuko sinarinzi ko yabitekereza gutya twakoranaga bisanzwe ariko kuba nyibutse ndamushimira imana isubiza hakuye murakoze umuntu ashobora kuhita yibaza ati ni gute yavuye mu Ruhango akaza i Nyamata mu Bugesera byatewe n'iki mu guhiga
ubwo nabonaga ko numvikana na mama kuko yabyariye iwanyu biba bigoye kugira ngo wumvikane n'umubyeyi. Naravuze nti reka mve mu rugo njye guhiga nshakisha amafaranga ndebe ikizatunga umwana nanjye kikantunga ndebe ko yakwiga neza. Ibyo byatumye nzi. Kubera icyo warize mama. Ni byishimo byinshi cyane. Murakoze kandi ndabashimira. Nawe ngo umushimire mama, igira hano hafi. Umushimire, umubwire ibyo ushaka kumubwira, yagutekereje umunsi. Bonani naza kugenda neza, ehe. Mama rameke ni umubyeyi mwiza ndamushimye. Ntacyo nabona mushimira ko mfite icyo muha nakimuha. Kubw'uwo muntu bwiwe. Ngiye kuza nta nubwo natekereza kuko ibi byose byambaho kubera ko kuva nabaho navuka nakitwa njyewe. Nibwo ibi ngibi nabibona. Nibwo nabona umubyeyi nk'uyu nguyu. Nibwo nabona umubyeyi nk'uyu nabona icyo mubwira pe. Njye ndishimye mu mutima wanjye ngo kuva nabyara mugisha wanjye nabaho mu buzima nakabura ababyeyi nkavuka nisanguka. Wowe nta n'ababyeyi ufite? Njye nta n'umwe mfite bose. Ntabwo nibwo nabibona pe. Nibwo nabibona maremeke icyo nabwiye Imana izakomeza isubiza ahakuye ntizamuhe no kurama. Nawe warize Mama sinabona uko mbivuga kurira kwanjye. Kurira kwanjye ndira nk'abagabo ntanonye mpfa kubibona muri. Urakoze Kendeka akomeze ababwira icyo ashaka kubabwira. Maze ndashaka kubabwira, ndashaka kubaha buri muntu 10,000. Kubera amasaha agiye ntagare tuvuga byinshi. Mu 10,000 mugende mwaguramo muguremo icyo mushaka cyangwa muyakoreshe icyo mushaka. Ni ku munsi mukuru waguramo ikiro cy'inyamukagura ibirayi uteka agafiti namwe mubwe mwishime musangire. Sibyo? Murakoze rero Imana yaturenze yatubaye iruhande n'umubyeyi wacu yaje kudusura. Namwe mwese turabashimiye. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Murakoze cyane. Murakoze cyane nawe. Ndamikunda cyamushima cyane kuko ibi nakoze nawe undi muntu urabinkorera uretse we. Imana isubiza hakuye kandi mwongerera umugisha. Namwe mwaje hano Imana ibahe kugerayo mujye amahoro. Murakoze.